Ceremonia cyane rugangaza igeze kumbyara mu rubagura zimenye muhangu muswe ne azitandukanye zizi kwivuga bakaza kubangura. Naje ndi rugangara neza ndi ntore ya mambara n'imbaraga turazira kana message dikanye mu gihe ndi kurwa musa mu ndizi ya rwose. Nije ntore ya mambara n'imbaraga ngira zira kana message dikanye mu gihe ndi kurwa musa mu ndizi ya rwose. Nije rero mutwara njye urugo mambara mu ndende kutarasha ku mutima n'igagandro byaho barushimisha bandora. Ceremonia cyane rugangaza igeze kumbyara rubagura zo gatsanze zishije kize nda guseka. Zambi ari mfizi imana umwanda burye ndende n'ibitsitsi ndende zabuzemo rusugira kuko ruke ba mbere yarashaje ariko iyo biratangaje isigaye ikosha abageni babiri rusugira igeze rwandana mu bwato bwa mbiratereje ndaje ndi seminege ntege ndaje ndi seminege intore ngenderwa n'igende ntende zikambera ndaje ndi ruti batinya ndi mutwaranye warugiye muhambare mu ndende kwitara ushakutse umutima n'igarundiro ry'abantu barushimisha abandora data mwiza nari ngukumbuye data wazi wogeze iriya nziza ndazikunda ko zikamwa n'abana igicuku cyarimbana zikazagombera abagabo nyakiriri inkuyo nje kukureba ngo ngushyikirize inkuyo y'amashyo yawe uragahora n'imbyeyi n'izazo uhorane amata ku ruhimbi uragahora n'ibyo yihera abana imana yarabiguhaye ndaje ndi ruti batinya ndi mutabaruka kuba utwanitsa n'akarasanyi ka karekezi kuko umusore twahoreye mu rya rutanga namukubise umwambi mu gasenda bageni amaraso atembana n'amoso zitamwica ndamwirahira kugira umusore n'umugore ngabo ndaje ndi ruti batinya nsanga ababyeyi buje impundu nsanze ko ibyivugo by'iwacu by'abasore b'iwacu ndaje ndi seminenge ntege ndaje ndi mpaza mu ngabo ndinga we gituza ndaje ndi uwatozwe nyuma baruti batinya nka bantu tabaruka kuba utwara ariko iyo muraga ntuzaga ntabwo natebaga data nkunda inkoni yanjye ni umuzo abari bantegera bashikubigaye nabo iyi ntegera amapfundo nkayo mu byose uko bisa mu kigo cya Eduka nayo ntabwo ari ngombwa mibi iki nimba kibera mu rugo rugari twahamije igitaramo ni igihe umusore n'uwahambira umugabo icyageze mfurano kuko iyo mwana data iyi nkoni yitsigiwe urukamiro maze nsibure kujya kureba kinyaraza n'amazi ese data kahari iwacu wampaye akandi nkazagasanga uragahura n'ibyeye neza hazi uragahura n'abasore beza nkanjye uragahura n'abatarabye nkanjye uhorana umuryango nk'uriya waje kudusaba uhorana abakobwa beza nk'uyu dutanze ariko data ndagukunda cyane cyo nkwifuriza ni kimwe urakajya mu ijuru udatuye ni ukuri ndagukunda cyane kumutangikiriza murakoze cyane muragahorana igitaramo maze munkundire wa mushumba twagendanye w'umurenzi amase wambwiye uti ujye kuvuga amazina yaza nkundire maze tuzisubize mu rugo izi nziza ndumva n'inyana zimpamagara njye kureba ko zabonye amazi urakoze mushumba urakoze cyane